Banki y'amajyambere y'u Rwanda BRD yatangaje ko ifite amafaranga agera kuri miliyoni ijana z'amadolari agenewe korohereza abakora ubucuruzi ariko burengera ibidukikije kandi iyo nguzanyo bakaba bayihabwa mu gihe kirekire kandi itanahenze. Undi mwihariko rero ngo ni uko ufashe iyi nguzanyo anahabwa igihe cyo gutegereza kugira ngo atangire kwishyura kandi ashobora no kwihanganirwa mu gihe atarishyura. Mugenzi wacu Bosco Kwizera ari kumwe na Bienvenue Mbarushimana baratubwira ibindi. Buri kwezi uruganda rumwe muzinagura amashashi rutunganya toni saga 10 zayo rugakuramo ibindi bikoresho. Umuyobozi warwo Wenceslas Habamungu yemeza ko ishoramari ry'amafaranga saga miliyoni 600 ariko ibigo by'imari bidaha agaciro nyamara rirengera bidukikije. Ibi anabihuriyeho na Donald Kabanda Rukotana uri mu bucuruzi bw'imodoka z'amashanyarazi. Icyo gihe ibigo by'imari rero bitinda kutwumva bikumva umushinga wacu nta siranse ufite yuko amafaranga y'ikigo cyayo azagaruka. N'ibigo bya siranse bikunze rimwe na rimwe kudushyira amananiza mu kwasira ibyo dukora kubera ko bivuga ko biri muri risk cyangwa se ibigo by'imari nabyo bikaguca inyungu nyinshi kugira ngo biguce intege. Aho rero niho tugira ibibazo ugasanga bisaba dukererwa kuba wakongera ibyo ukora ngo wongere ingufu bigafata igihe kirekire cyangwa se rimwe na rimwe nazo ntizinaboneke ukaguma huri. Ko kugeza ubu ngubu dushingiye ku bukangurambaga buca muri za COP 27-28 biragaragara ko abantu batangiye kubyitabira na za banki zimaze kubimenyera ku buryo n'amafaranga duteganya ko ashobora kuboneka kubera ko ibigo by'imari bitangiye kutugana bituganiriza. Nkanjye kuri uyu mushinga Ireme Fund baranganye turi hamwe turimo gukorana umushinga mu minsi mikeya bashobora kumpa amafaranga yo kugira ngo nzane imodoka z'amashanyarazi ndetse n'ibi byo by'amasharijeri kuyashyira hirya no hino muri Kigali ndetse no hanze ya Kigali muri secondary cities tukabigeraho dukoresheje amafaranga yo baduha nk'inguzanyo kuri taux d'intérêt ntoya hanyuma tukazagenda tuyishyura uko umushinga uzagenda umenyera. Mu nama mpuzamahanga yigaga ku kurengera ibidukikije COP 28 Banki y'Amajyambere y'u Rwanda BRD yemerewe bidasubirwaho miliyoni ijana z'amadolari ni ukuvuga asaga miliyari ijana z'amafaranga y'u Rwanda agamije gushorwa mishinga y'ubucuruzi burengera ibidukikije. Umukozi ushinzwe iterambere no kwihaza ku mafaranga y'imishinga muri BRD Ferdinand Kamanzi asobanura ko hahise hajyaho ikigega kizorohereza abafite imishinga yo kurengera ibidukikije gitanga inguzanyo ku nyungu ntoya. Ikintu navuga twishimira nuko twabashije kuzana mu gihugu aya mafaranga kandi akaza ku giciro gihendutse ku giciro kitarengeje 12%. Ikindi kintu gishimishije nuko atari n'igiciro gusa n'igihe dutangamo n'aya mafaranga tuzatanga amafaranga ageza ku myaka 12 maximum. Hanyuma n'ikindi gishimishije no muri iyo myaka 12 tuvuga maximum tuzatanga n'igihe navuga twita muri banki grace period cyangwa igihe cyo kwihanganirwa cy'imyaka 2 maximum. So mu mafaranga tuzatanga navuga kuri aya mafaranga y'ireme nayo twagiye no gusinya muri COP harimo icyo nakwita garanti cyangwa ikindi gisimbura ingwate kizaba kigera kuri 50% y'inguzanyo wasabye. Aho ni ku bagabo ariko ku mwihariko no ku bari n'abategarugori bizagera kuri 75%. Yerekana ko dushaka no gukomeza guteza imbere n'abari n'abategarugori mu gihe barebera n'imishinga irebere igitukikije. Imishinga irengera ibidukikije ivugwa hano irimo iyo gukwirakwiza ingufu z'amashanyarazi y'imirasire y'izuba, iyi modoka zikoresha ingufu z'amashanyarazi, imishinga y'ubwubatsi bw'inzu zikoreshejwe ibikoresho birengera ibidukikije, ubuhinzi buhangana n'ihindagurika ry'ikirere ndetse n'imishinga yo kunagura ibikoresho bifatwa nk'imyanda bikabyazwamo ibindi bikoresho bifite agaciro. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.